Vuga Comedy. Umuntu ahagikira burya ntananiye kwandika faible. Ry'uburozi ryicira ibyo wiyemeje pe, ariko ugira ubwenge cyane, nta bwenge ugira. Abamuzi cyangwa njyewe? Ubwenge tubwihweze, ahubwo ufite roho. Aho rero maze ibintu nk'iby'abana rwose nayo ifite. Ubwo wifashe ngo urarye icyo utagiye kubishaka, uzi se ko biraza mu urunwa rwawe wajyana urw'imende, bikabona biguyemo ngo pa. Ntabwo wese uvuye. Reka nereke kuwutera. Wenda kubaza ngo uvuye he, subiza. Aho mvuye birakureba, mvuye mu nzu. Uzanye iki? Baza ngo nani gukora iki? Naho gukora iki byo mubaza? Ni ndyamye. Kimara. Aho yavuga ngo nta roho ufite, ntanjye nayo. Wowe waba urandushije ahubwo. Ariko woweho. Urarengeje. Wumva, roho yawe ingana gutya. Nimba nanjye. Njye iragutse. Iragutse ni nk'urutare. Ahubwo numva ahantu wabuze, numva rwose ndagushimye ngo turarye iki. Turarya iki nyine? Wahashye. Shyizeho amafaranga wambaye. Urajya kuvuga uti urajya wijogoza, wahashe byinshi ngo turarye iki. Ubwo ubona atari wowe mukuru ugomba Yewe, gushaka koko nta roho ukigira, ibintu uvuze. Wumva nzagutunga usumba cyane, wowe uzanumva. None se cyacyo rero, none se abantu bose nyine barangana? Ntabwo abantu baba bangana. Abangana ariko None se ungana nka siko? Isiko si umuruta? Siko uramuruta. Isiko uramuruta kandi niwe ugutunga. Izi siko nyine wamuruta. Nuko waje ugwa ku giti nguje ugukambika, ariko nacyo reka tubireke. Siko ntabwo wamuruta. Iyo technique cyangwa ureke inzara igukuremo umwuka. Vuga. Yewe rero, njyewe ngiye kwigira umusazi, njya kukumva ibintu. Eh. Nimba rero nawe rero ko ushaka kuwuyeranja, njyewe icyemezo nagifata. Uretse ko nzi ko bavumba inzoga, urubetezi, ibiki, ujya kuvumba ibiki? Oye, bana baba bagiye bavuga ngo agiye kujya kuvumba inzoga. Abivuga nyine ko byajijishe ajyanye, bagiye ngo agiye kuvumba inzoga, kandi mu by'ukuri ingingo ya mukuru imujyanye ni ukuvumba ibiryo. Ubwo wowe uragitunga saa sita zivuyemo mu kadomo. Ntikumva ubizi byo uzarebe ari abantu bagiye kubumba uze n'uduki. Nari kuvuga ku bantu bo kubumba, hari igihe ajyayo bakamuhereza aketo ka mbere, akagasekura, aka kabiri, aka gatatu, yego ubwo n'aka kane bakamuha. Nuko se yatumaze atagenda, abategereje iki? Ibiryo. Ntabwo mvumba ibiryo wanjye, izi karitsiye zose noneho urabizi zimaze kukumenya, ahantu hose ugiye ni ibiryo biba bikujyana, ukumva ari undi muntu urabiguha. Birananga ibyo biba bijyana. Ese uba warakora wagize uti? Yabwo se ntabwo mba nkoze, uzi imbaga mba nkoresheje kuryama. Kujya Kere. ni akazi, ni akazi. Uzi kwikorera ifumbire, uzi guhinga? Oya, ntabwo ari akazi, ni umurimo. Ibyo nkubaza sinzi ibyo ukusubiza. Guhinga, abonye icyemezo nagifashe, banzi naraba umusazi, noneho ndagenda nabaye umusazi, kandi urabizi ntabwo bakwima umusazi ibiryo. Imana se, Imana yazababarira. Ntabwo nzigera sebucyo, wapi. Ubu ni ugukura amaboko mu mufuka tugakora ibintu byo gusaba wapi. Urakora he? Ukore mu mabyi. Ubwo umuntu ahubwo akamugira inama, umva. Abagina Imana Tujye irabasaba. tugenda ahantu h'abakire, umva, tubaka ikiraka cyo guhinga cyangwa kwikorera ifumbire, dukubite amafaranga tube aho gusabiriza, wapi, njye ntabwo. Nuwuhe mukiye uzaguha nk'ako kazi nta rutege ufite? Ubu ntibizigira mfite njyewe. Wa mugani kwishinga bwa wasanga rwavuye nko kuyogoza ubuza. Ngiye icyemezo nagifashe, ndagira nigize umusazi byo kumbyara yo muri karitsiye ngo baranze. Ibyo birakureba, njyago bindebe uzagaruka unakira ninkora ntabyanjye nzaguha wowe ujya gusabira. Nakubwiye maze utayumvishe, nakubwiye ngo gakore mu mabyi, gakore mu mabyi, kandi nagifashe. Iyo nda yawe ite kujya ku giti. Ku giti. None ko gukura amaboko mu Iyo mufuka. ndayo wajya se ni Ni mwebwe inzara mukanya kubita mukajya kwiba. Iyo ndayo wajya ni kiriya kigega bita Afuritank, urwo ruta. Dada. Njye nagifashe. Ntabwo sabira muginga. Ariko kade uburyo wifata ukaza ukabyagira ahangaha ntabwo ni ugucyatama. Uri ku ruzi nahagaze. Kahagarare ku irimbi. Uragaragara mu gisuki nawe. Nurora ariko reka. Ubuse Reka, ubundi ibyo turabyihorera. Byihorere nyine. Uzi yuko ngeze hariya mu gikoni ngasanga nta n'ikintu na kimwe kirimo? Vitamini. Batamira amata, uranyumvira inyana ye. Kabibura rero, wari uzi ko inzara nari mfite nararanyeho. Ariko inzara ugira, ariko wari agahuza. Nyagahuza ari ibiryo. Ariko rero niba ufite abadayimoni mu gifu, niba wenda niba ufite umuzimu cyangwa uhaka shitani. Kumva waba n'ibindi nkabitamira, nkuzuza. Ukuzuza umutiba. Ariko ubundi wowe yabaga ko saa 6 ni abantu baza gusaba ibiryo hano ubona. None se nyine wakwemeye yuko hari abantu baza gusaba ibyo aha ngaha? Nyine. None se biravuze ngo niba bahari ujya urya nabo Bitamira nyine. Urya double. Ibiryo ndetse double. Sha rero njye nijye njya mbona Baze mbibahe babitamire shonje. Uri kubaza iki se niba Ariko udashonje? He, n'ubundi ndashonje, ariko nyine namwe mujye mushyemo pause. Kuhoza se y'iki yabaza gusaba ibiryo? Kuba uri kurya cyangwa uri gutemagura? Ndi gutamira nyine. Uba uri kwangana. Kurya. Rero ahubwo wagira ngo ubivuze wababonye, ariko n'ubundi amasaha yageze. Nyine basho nguyu nakubwiye. Wambwiye nyine. Asanga natabitamiye, ubu tuba tubisangiye. Yego. Nawe. Ubwo ngubwo uraje. Inda yawe irimo ibiki? Oya, wimurenganya, nakubwiye nuko sanze nabitamiye, twari tugiye kubisangira. Ubwo rero ntushake wigenje, ubu nta kintu cyo kurya. Iyi mirimbiro ureba aha ngaha, amajigo mabi wajyana y'ubuku byose yatemaguye, nanjye gutyo udedebu igikoni ngiye ugimeze wagira ni imbwa yuriye urugi. Ngo agira impuhwe z'abantu baza gusaba ibiryo bya ngo yo utanze ngo urongererwe. Utongererwa. Wongererwa iki? Imbwa nk'izi ngizi. Ino wongererwa iki? Imbwa nk'izi ngizi zikomeza kujya ziza kurya, hari icyo Nanjye zakongererwa. nkatamira nyine, nkongererwa bakama isafuriya noneho. Caho ugende, nta cyo kurya gihari. Iyi mbwa ureba aha ngaha irarya. Nabitamiye. Wagira ngo ni Abitamiye. ingurube. Caho ugende n'ubundi. Garuka birabonetse. Birabonetse. None akasaka umuriro nyarwanda harimo n'amajeri, iyo batavuze ibiryo ntabwo wumva. Ntabwo cyaturamye aha habe no kuvuga none mugana. N'amajeri, bya biryo birongeye birabuze. Nabyo. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye. Ngiye kubabwira, nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe kandi kukazogera, like, share, comment, 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.